What's up my people, how are you? Now my name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a program Panisha. Rata Chris Eazy, mfite amakuru ngo ugiye kujya muri Edeni, hahandi Imana yirukanye Adamu na Eva kubera kurya kwitunda Imana yababujijeho, ari Satani uboye. Wowe ni ikihe kintu witwaje muri Edeni kizatuma Imana ikwemerera, igatuma winjiramo, ukabamo, ukarya kwari amatunda Imana duteganyirije abantu bayikoreye neza? Wowe ni ikihe kintu witwajemo, kitubwire tukimenye tumve kuko Imana niba iri buguhereze imfunguzo zo kujya muri Edeni. Ni ikihe? Ngo ngwiki inana muri Edeni abandi bazitunda rimwe wozazira inana igihumbi, ariko ubundi byo tubyihorere, nugera ku muryango wa Edeni uzabwira Imana ko witwa yahe mazina yatubwire. Birakabije pe, narinzi kuzagenda ubwira Imana ngo witwa Bahabimana, Barurema, Barukunda Imana, none ngo uzagenda uvuga ngo witwa ku kazina, ariko urakabije pe. Rata Chris Eazy, nanjye nuko mvuga bino byose, nkunda kujya muri Edeni ndabishaka, kandi ndashaka kuzajyanayo nanjye icyana gitwika wenda cya Marina, ubundi uwamubaza nkumva ko nanjye Marina yanyemerera nkamujyana muri Edeni, ko numva ko nawe uzajyana inana mubaze. None se Marina, mfite gahunda yo kujya muri Edeni kandi Chris Eazy nawe agiye kujya muri Edeni, agiye kujyana inana, nanjye ndarebye mu Rwanda wose mbona ari wowe twika, nifuza kuzakujyana, ubundi ari hagati yanjye na Padrama manager wawe, uzemerera nde ko mujyana muri Edeni? Ninde? Urakoze kunkatira. Rata Eazy, Marina arankatiye, Keti ni yanyemera, Yurode Queen ni yanyemera, Shadibo ni yanyemera. Ubwo ngubwo jya muri Edeni wijyanire inana zawe, njyewe ndisigarira mu Rwanda ndabizarana twika. Ariko mbere y'uko ugenda, ni ikihe kintu wambwira ndi busigarane iwacu? Basi sori se, hari aho bayiteka mu nkono bakayirya? Ndakwiyamye. Hola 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 my people, mwakoze kureba ino video. Ni video challenge ndirimbo nziza cyane bita Edeni ya Chris Eazy, yamaze kujya hanze, iri kuri platform ziwe, mugende mu muremere mu mutwikire muhita mugaruka kuri Kabera series. So guys, rero ikintu cya mbere, like, comment and share, bya byose birakenewe, kandi guys ikindi kintu utibagirwa, ibuma subscribe kandi sub uturemere, buri kantu kose kagezweho, amakuru agezweho, update za mbere, challenge za mbere ni kuri Kabera series. So guys rero iyi video niba wayikunze unayisharinge, unadutwikire, buri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series, turi kumwe, ciao ciao.